Kado. Komera cyane muze. Murakomera. Ni amahoro. Sha ni amahoro pe. Sha nahe natembere mwizi quartier ariko kubona ngira ngo nibwo bwa mbere nazigeramo. No quartier se kari nziza nta kibazo pe. None se ahantu umuntu yafatira ngo muri za kubita umwica ni ngahehe umuntu yagira kuko mfite amafaranga nshaka mbese kwimeza neza muri izi weekend. Wari usanzwe ujya muri mukubita umwice? Wareka se nkakujyana ahantu hameze neza ku buryo umuntu yanakubona akabona wiyubashye. Ariko abantu bo muri iyi minsi muranze cyane. Buriya kuba ngubajije nuko mfite amafaranga agaragara. None se ahubwo kuhandangira hari ikibazo cyaba kirimo? None se muzehe urabona umuntu yakurangira kuko nta kantu utazi n'uburyo urabona ibintu byahindutse. Ariko ubu ubibona ute? Nubwo ndi umunyacyaro ariko urabona hajya agatisheti nako agakaruvati ndi nabyo. None rwose warenza akanguvu k'igihumbi wowe. Ariko nawe rero ntukabe gutyo. Ubwo urabona ngo uvuye igihumbi ngiye yambaza mwa? Oya ntaribe. Icyambere ni ubwumvikane hangeze nzanga hiyubashye kuko ku buryo ntarira n'ifoto umugore akavuga ati burya gutya watembe. Si muzehe koko ubundi wamenye aho nibuza kukujyana. Aho hantu bahita muri El Clasico Beach kwa West ndani. Kandi narabivuze ko abantu bose bazandoha. Nawe ubwo ugiye kundoha. None guhita urukunjyana mu ndaya. Ubwo urandebye ubona nambaye karuvati ingana utya, ipantaro y'idege. Unzize mu cyiciro cy'indaya. None ere ngo niba ari za ere beach na beach. Muzehe humura nge ntabwo nakoroha pe. Kandi ndabona ufite amafaranga. Aho hantu ndakujyana ni ahantu hagezweho inaha i Rubavu. Ndetse hasohokera abazungu ndetse n'abantu n'abayobozi biyubashye bagezweho bamwe wumva. N'ababahanzi buzi nyine. Cyangwa se ushatse kumbwira ngo ni ahantu numvise kuri radiyo bari kwamamaza ngo haba ngo tamira ifi ngo mu Nyarwanda. Urabona aya makoti yanjye ari ayo ku gifi. Muzehe tuza ahubwo ngo ujyaneyo urahavuga uhabonye. Icyo cyo nicyo. Tugende. Amafaranga mfite ntabwo anyemerera. Ngwino tugende. Tugende urahavuga uhabonye ahubwo ihute. Rero aho ndarabamagaye kanze mute mwitaba mute mubwira gahunda noneho. Wi. Oya niko turi gusohoka mu rugo nyine turaje. Usanye ku muhanda. Nose urukumva shironye nta musiga. Naho nizere ko kumwe na shere wawe nyine tu. Sawa nyine umva amasaha yagiye tugende ndikumunjye terigeze kwa West kabisa. Sawa nawe twagenda nta kibazo. Sawa papa wanje. Yambyageze ahangaha tuye tumusange ahangaha. Nese shira nsohokanye. Ariko nje ngubwira ko uteye ngakarabo kiroza. Nje narakubwiye uteye ngipera ryihanuye. Uteye nga kagatoki kagura umusheri. Merci chérie. Ndagukunda kugatuma ndanya sheri. Merci. My mutima, my honey, my tomati, karame, my karayi, my kajumba. Abe. Ngiye kugusohokana kwa West El Clasico Beach. Hehe. Ibaba we. Uraba utazi kwa West El Clasico Beach. Ntabwo mazi shera ko tugenda unjyane. Umva ba Marina babaga bahari bakajya bakazunguza. Yego. Wereka. Tugende mare. Ere guteye neza nibajye bakubwira kuremwa usa na Bikira Mariya ujye ubyemera. Nje ndavuguse ko uvuga ati karame mutima. Karame mutima. Karame karayi. Karame karayi. Umva uraho utarabe ndajya kugutama gafi. Ariko nizere ko muzi iri hayi. Shashe urakoze nukuri ugiye kunama gafi. Reka njye kukagutama. Wala umva tiguhera ubu ngubu. Usa na Bikira Mariya pe. Urakoze. Baba we. Uzi ko ari bariya turimo gushaka bebe? Yego. Nuko tugende tubasuhuze. Uretse batakugonga bakakuntwara. Meze nite? Hagera igihe rero. Yo my badati. Uyu ni wawe? Dore nguyu ni umutima wanjye kabisa. Namubonye. Ntabwo nari nshaka umusheri mwiza. Niwe sheri wanjye Ni kabisa. mwiza pe. Umugabo wari kumufata ntamurekure. Hano no kwa West kuri Buraseri Karasiko. Ariko bose yewe Karasiko bici se West. Aho no nzahana sha agora muntu kanyanitse hano ariko nzanira icyo kunywa koko. Ewe nagenze ndabona. Sha, ngiye kurya inywe ndatana abayi bambaye. Ubundi umugore ndiyandegeka ku mafaranga yanjye, niba nagurishije isambu nayiciriye ku yanjye, buretse ngomba kuzinywa. Sha, Karasiko zakunamba. Muzehe, ko wicaye aha ngaha ubwo? Ariko wowe gutunza n'ahantu heza ngaha Wicaye mu wicwa n'icyaha. mwanya y'abashyitsi bakomeye. Mbese iyo urabona ndakomeye. Bajya kukwereka aho uricara wawe. Ariko tugende. Wino. Kumbe unakora aha. Ihute, ihute. None se bebe, ubona gusabye kugusohokana usohokana na papa wawe koko? Jesus. Umuzi nimba ari icyayi ndebera ngo kiranywera fanta. None Muzeru we. atetse. Cyangwa urwaye ihungabana. Oya ntaribi nanjye ndaguha ku yanjye. Oh, ntabwo nasangira nawe, pakira yo. Ngiyi nindi isharira ngo uriyinde. Njye nta nasangira nawe Ako bebe, umusaza. mujye mumenya ko natwe tuba buriya navuze ati reka nsohokane sheri wanjye none ariko Nanjye viye ntabwo wajya umbabarira ko. nzi ubwigera hirya, ntabwo nshaka ko kinsiga imbaraga ze. Umva wowe uri kumbwira gutyo uzi amafaranga mfite? Asigira amafaranga yakuye. Nagurishije ikibanza mu cyaro naje kuryoshya inaha Igisenyi ukamfata gutya wowe. Yego, bakubwiye hano kuri El Karasiko. Aha ngaha. Niho bakurangiye. Naha. Bose wumva ko ufite amafaranga. Ubundi njye nikundira amafaranga. Karasiko rwose. Kutamenya nibyo bitwica. Ngurisha ihene, ngurisha ipanya, ngurisha urukwavu ndere mu cyaro. Reka reka, weekend yose nzajya ndaza hano kuri El Karasiko.